ni platform akeda bubi 215 ukomeje gukurikirana ubungubu nuri kitugore nta kindi bamwita doktori papa Muyombo Tomase cyangwa se Tom Close uyu nguyu ni umwe mu bahanzi bakuru dutera mu gihugu cy'u Rwanda niwe muhanzi wa mbere watwaye Primus Guma Guma Superstar uyu muhanzi noneho yagize ikintu avuga kuri bya bishegu maze iminsi mubwira ati izi ndirimbo rwose njye numva ibintu byazo bite bitakagombye kuba biri mu banyarwanda doktori Muyombo Tomase cyangwa se doktori papa Muyombo Tomase nguyu ni Tom Close ni papa kubera ko afite umwana abereye papa wiwe ni umugabo wa Tricia uyu mugabo yavuze ati izi ndirimbo nanjye kandi ikintu nzivugaho nyuma yo kubona ibyo platforma yavuze nyuma yo kumva ibyo abantu benshi bagiye batandukanye bavuze reka nanjye ngire icyo nzivugaho Tom Close yagize ikagira izi nama agira abantu bagiye batandukanye harimo Bruce Melody Mr Kagame The Beast ndetse na Mico The Beast bivugwa ko wanduye iyi ndwara y'ibishegu cyangwa se iyi ndwara yo kuririmba ibishegu atarayisanganywe ayandujwe niwe bita Bruce Melody ndetse n'uwo bita Danny Vumbi uwo mugabo Bruce Melody mu ndirimbo eshanu zose aheruka hafi esheshatu zose ni ibishegu guhera ku bushyuhe ukaza kuri ntiza ukaza kuri freshe ukaza ku mugozi ukaza no kuri za zindi yise amabere ari kumwe na ba bushari izo ndirimbo zose ni ibishegu izo ndirimbo rero uwo bita Tom Close yagize ikintu azivugaho yavuze ati nyakubahwa mugabo mugenzi wanjye Bruce Melody ibi bintu uri gukora ni byiza pe ni indirimbo nziza ariko noneho izi ndirimbo zigira uburyo zikorwamo nk'umuhanzi mukuru yamuhaye igitekerezo numva ko Bruce Melody yakabaye agikurikiza cyangwa se undi muhanzi ushaka kujya mu bishegu yakabaye akurikiza kino gitekerezo kiravuga ngo iyo bita clean version nicyo bita expert version expert version ni indirimbo yose indirimbo uko wayikoze irimo ibyo bishegu byawe irimo n'ibiki ariko iyo ndirimbo ikagira restriction restriction ni ukuvuga ngo igira ahantu igarukira kuvuga uti iyi ndirimbo kugira ngo uyirebe ugomba kuba ufite byibuze imyaka iri hejuru ya 25 kubera ko indirimbo ya Bruce Melody ntabwo wayiha ufite imyaka iri hejuru ya 18 hejuru ya 18 waba ukiri umwana si ya ndirimbo ibintu biba birimo byibuze birasaba kugira ngo uzayumve uri hejuru y'imyaka 25 cyangwa se 23 kuko na 21 uba ukiri umwana kugira ngo ubashe kumva ziriya ndirimbo zaba ari abagabo zirimo ibishegu kuko basigaye baririmba ibintu nanjye ubwanjye numva ngize isoni numva ntabwo nayumva ukibaza ngo ese umwana wa Bruce Melody naramuka amubajije ngo papa hano washatse kuririmba ibiki azasubiza iki dore ko yibasiye igisupusupu akavuga ati Maria Jeanne umwana wanjye namubujije kuyumva ariko se ibibaze ngo umwana utarumvise Maria Jeanne yakumva ubushuhe yakumva neza clean version noneho rero iyo bita clean version clean version ni ukuvuga ngo ni uburyo ukora indirimbo ariko noneho hanjye harimo ibishegu bakagenda bahakata iyo ndirimbo ya clean version ntiba yemerewe gukinwa ku maradiyo ndetse no ku mateleviziyo kubera ko niyo ndirimbo umwana cyangwa se undi muntu uwo ari we wese ashobora kumva ariko yavuyemo bya bishegu ariko wibaze ngo izi ndirimbo z'abanyarwanda nk'imigozi n'amabere nukuramo ibishegu abantu bazumva iki ni ikibazo abanyarwanda abanzi b'abanyarwanda wenda ndabyumva urashaka fm pe urashaka fm natwe turashaka fm n'abandi barashaka fm urashaka kwamamara ariko se bino bintu ni byakundi gutuma wamamara Bruce Melody yakoze indirimbo nyinshi zatumye tumukunda abo ba Danny Vumbi na ba Mico The Beast bakoze indirimbo nyinshi zatumye tuwakunda Mr Kagame mwese muramwibuka yakoze ibintu byinshi byatumye tumukunda ntabwo ibishegu aricyo gisubizo niko Tom Close yagiye akomeza kuvuga aravuga ati basi niba mudashoboye kuba mwakwirinda gukora ibyo bishegu nimutubabane mutuzanire expert version na clean version tumenye ngo expert version irareba umuntu uri hejuru y'imyaka 18 tumenye ngo clean version ni indirimbo igomba kurebwa n'abana ariko yavuyemo bya bishegu ariko noneho wibaze ngo muri ntiza mugende ugakuramo ibishegu byose urakuramo amapoto ukuremo gutaha ngo udashoboye kugenda ukuremo bwa bugambo bw'inyuma bayivugisha ngo wakuntu umuntu akuvugutira ngo ejo ugacumbagira ukuremo ibiki n'ibiki nuza kubikuramo urasanga indirimbo ifite umunota umwe ntabwo yarenze umunota umwe kandi urasanga ubutumwa butajyanye kubera ko uburyo ibi bishegu bagenda babishyiramo babishyiramo ku buryo utabasha kubikuramo noneho ikintu kibabaje ni uko bagira indirimbo bo kubwabo ku giti cyabo batakwemerera ko baririmbye ibishegu arakubwira ati ngiye rwose iyi ndirimbo naririmbye ibintu byanjye numvaga nshaka kwandika noneho abantu bumva nabo ibyo bashakaga kumva njye nari platforma iyi ngiyi wari ukurikiranye ni platform akenda bupi 250 ukore subscribe kugira ngo dukomeze kugenda tubana ubu ngubu bwari ubutumwa bwihutirwa bw'umugabo bita Dr Muyombo Thomas umuhanzi mukuru niyo muhanzi wa mbere atwaye Guma Guma Primus Guma Guma Superstar hari mwaka 2011 mwese murabyibuka turavuga tuti Tom Close kabisa kuri ubu ngubu ni umupapa wubatse ni umugabo uri mu buyobozi bw'igihugu ni umugabo uri muri minisante ni umugabo ufite byinshi cyane yakoze ni umugabo benshi bubaha ni umugabo dufata nk'icyitegererezo twese ikintu nakubwira shalat kuri wowe wabasha gukurikirana iyi interview cyangwa se kino kiganiro na buno butumwe twabashije kugeza kuri bano bahanzi nubwo wenda bamwe muri bo batabasha no kubwumva ariko biba byiza iyo wabonye ugakora share kugira ngo na wa muhanzi abashe kububona abone neza ko ibintu ari gukora hari uburyo abanyarwanda turimo tugenda tubibona ikintu nakubwira ni kimwe ukore subscribe
subscribe, ukore like, ukore na share kugira ngo nabandi bantu bagende barushaho kudukurikira. 2020 niwo mwaka nakubwiye ngo tugomba kuzakora byinshi bigiye bitandukanye.